byatumye abantu benshi bagira gute bibaza baravuga bati se ibi bintu uko bigomeje gufata intera byabaye mu mujyi wa Kigali byabaye mu ntara byabaye ahantu hagiye hatandukanye ariko ni igiki gishobora kuba cyatuma abantu birara kuko nduzi ko ari ukwirara kuko hari igihe kigera ukavuga uti abantu hari ibyaha barimo barakora ku bwinshi kandi ubona ko bafite na mwayo yo kubikora mwebwe nko muri RIB iki cyaha mugifata gute ndetse mwabyakiriye gute? Murakoze cyane nkuko umaze kugaragaza insanganyamatsiko dufite uyu munsi turagira ngo tuganire ku cyaha cy'uburyo twakwirinda icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshwa uburiganya. Ni icyaha gisanzwe gikorwa burya itegeko rijyaho ari uko hari ibikorwa bikabije mbese bigenda bigaragara kenshi bigatuma hashyirwaho itegeko kugira ngo bahane cya cyaha. Turabizi ko mu gihe cya mbere tutarinjira muri ibi bihe turimo by'iki cyorezo hari abantu twita besikuru cyangwa se abatekamutwe. Abo ni ukuvuga ngo hari ubwo bahamagaraga abantu turi hano mu karere ka Nyarugenge kubabwira ati dukeneye abakontable bo mu mirenge yose mu karere ka Nyarugenge, abakeneye akazi kuko urumva urubyiruko rurangije amashuri tunagushyiramo porogaramu y'ibizami muri bukore. Yego, ubwo ukamusigira imashini ukajya muri sale kugira ngo utegereze ko batangira babaha uburenganzira kuza irimo na porogaramu ukoresha mu kizami. Yego, ukinjira mugenzi wawe akinjira ubwo bahamagara abantu benshi mutangira kumenyana bose mugatangira kuganira mutegereje ko muza gukora ikizami. Ubwo nta kiriho mu by'ukuri. Barangiza ubwo abantu batekamutwe bagahagarara hanze za mashini zose bakazegeranya bakazijyana nka 30 cyane rwose. Wahagera wowe ukibwira ko uritegereje ikizami ko gikorwa mugategereza mukakibura mugasohoka hanze kujya kureba mugasanga abantu bagiye. Ubundi buryo bwari busanzwe bukoreshwa cyane abantu bahoraga babesha abandi ati hari zahabu twabonye kuri make. Umuntu akakubwira ati njye mvuye Rubavu hari zahabu nakuye muri Kongo ya make rwose kandi nziza yandikaho ibintu kugacupa amagarama dore byose. Yagera hano akakubwira ati ubundi ni amagarama 500 ariko yaguraga ibihumbi wenda 500. Yego, kubera ati rero nge ndihuta ntabwo ndashaka gusubirayo vuba sinzina nabikundira rwose nta n'umwanya kujya kubipimisha kugira gute umwanya ntabwo mfite akabigusigira. Yego, noneho wajya gupimisha ukazasanga ya mafaranga urayamuhaye wajya gupimisha ugasanga ntabwo ari zahabu ibintu by'ibyondo biri aho. Yego, ni ibibazo. Ubwo hari ubundi buryo ni ukuvuga ngo iki cyaha kugira ngo gikorwe hari uburyo bwinshi abatekamutwe bakoresha. Hari kwiyita amazina atarayabo. Yego, akavuga ati nge nitwa Claude, ubwo guhamagara yita Claude akagwana nimero ya telefone ya Claude. Noneho mukajya muri ibyo byo guciririkanya kuganira kugira gute akubwira ko ari Claude uzi ko ari Claude muri kuvugana. Yego, noneho yamara kugenda igihe bimaze kugaragara ko bagutekeye imitwe ugasanga ya nimero wajya kuyireba ugasanga bwa buryo bakoresha kuri telefone ugasanga wa muntu ntabwo yitwa Claude yitwa ndi mazina ugasanga telefone baruye kundi muntu. Nabwo nibwo buryo bakoresha amazina atarayabo. Mu bundi buryo bashobora gukoresha kwiyitirira umwanya batariwo. Yego, hari byo mwajyaga mwumva by'abantu bajya gusaba cyangwa se gukora ibizamini by'amaperimi akaza rwose kujyana hariya kuri traffic police akakubwira ati nziranye n'abapolisi cyangwa se nawe akiyita umupolisi cyane akakubwira ati nziranye nabo cyangwa ndi umupolisi. Mukinjira hariya uje kwiyandikisha nyuma y'igihe akakubwira ati wowe genda wiyandikishe nta kibazo nzabijyamo mbigufashe rwose peri muzayumva. Yego, ubwo akajyamo hariya ukabona ari umupolisi koko ko rinjira mu biro agasohoka akajya mu bindi naho nawe ni imitwe yashaka kugira ngo yereke abantu ahamenyereye ashobora kuba aje no kubaza wenda hari ikibazo yari afite cyangwa hagenda wowe ntumenye ko ari umuntu wawe. Hari n'uza ku rukiko akiyita umucamanza cyangwa umugerefi rwose akubwira ati ndabizi ko ufite umuntu ufunze. Yego, urubanza rwe ntabwo ruri hafi
shaka amafaranga urubanza turwigize hafi tuzanaburanisha kandi azatsinda kuko akenshi nk'imanza zimwe na zimwe ziri kuba ziba open umuntu ashobora wese ashobora kwatendinga akamenya ku rukiko haba hagenda abantu benshi kandi iyo babivuga mu ruhame abantu babyumva kuko urubanza rwose ruba mu ruhame ubwo agakurikirana ashobora no gushakaho amakuru muri quartier akamenya ko ufite urubanza akaza gushuka kubwira ati ndi umucamanza cyangwa nkora mu rukiko ndi umugreffier nzagufasha urwo rubanza rwawe rwihute cyangwa se uzatsinda urumva ko aragushutse yise uwo atari we kandi mu by'ukuri agira ngo akwambure umutungo wawe hari ushobora gukoresha uburyo bwa buryo bwo kugutinyisha akakubwira ati dore hano hagiye kubibiza aho utuye ni mu manegeka rwose bari gusaba amafaranga ya nayo kugira ngo babimure cyangwa se mujye ahandi hantu rwose bikore vuba kugira ngo nawe ubone aho wimukira heza hameze neza watanga amafaranga wasanga babantu n'abateka mutwe nta nubwo ufite gahunda yo kuzava hahandi yego bashobora no kukwizeza ibintu byiza uzabona turaza kureba muri iki gihe noneho uko bimeze muri iyi minsi ni ukuvuga ngo nidushaka tubyinjiremo turebe muri iyi minsi urabona mu gihe leta cyangwa se ubuyobozi bw'igihugu dusaba ibi byo kudahererekanya amafaranga mu ntoki badusaba ko twajya dukoresha telefone cyangwa izindi transfer hari transfer zikoreshwa hari ama Western Union hari izo za mobile money umuntu ntabiyakora ku mafaranga muri iki gihe rero bateka mutwe kuko urumva mbere bahoraga bagushuka ari uko mwegeranye mwavuganye noneho bamenye ko abantu batakegerana batakibona umwanya wo guhura kandi noneho bamenye ko amafaranga abantu bari kuyahererekanya bakoresheje itumanaho cyangwa se amatelefone ukumva umuntu araguhamagara akubwira ati rwose hari message iyo ije kuri telefone yawe ubwo bya bindi abantu b'iki gihe bita ngo ni message y'icyuka akayohereza rwose avuga ati wakiriye amafaranga ibihumbi 100 avuye kwa kanaka ukagira ngo ni umuntu ukoresha amafaranga ubwo ako kanya agahita guhamagara akubwira ati please amafaranga yanjye arayobye ageze iwawe mbabarira uyansubize akakubwira ati rwose wihangane unakureho mu nayawe ya fanta cyangwa ya komisiyo kuko urumva ngize ikibazo ndibeshye ni ikibazo gikomeye ubwo urumva iyo abikubwiye ukumva ko harimo komisiyo hari abadashoza ngo arebese koko yashyizemo komisiyo byo ntabwo ureba balance uhita wohereza ubwo ni uburyo bumwe bakoresha ukayamwohereza ugasanga amafaranga wari ufite ayawe niyo agiye wajya kureba balance ugasanga amafaranga yawe yagiye kandi wari uzi ko wowe uri kugira neza uri gufasha uri usigaraneho n'ayawe niyo akoresheje 50 akavuga ngo umusubize 45 wari ufiteho nayo 50 umuhaye n'undi 45 wowe ugasigarana 5 byawe ubwo ni uburyo bundi bakoresha hari ubundi buryo ashobora kuguhamagara yita umukozi wa MTN cyangwa Airtel kugira ati service za Momo zagize ikibazo please kanda kuri iyi mibare kugira ngo batagufungira ukabyirengagiza ukavuga ati ariko se ibyo ni ibiki akongera agafata hari uburyo bajya bakoresha bwa nimero prive cyangwa nimero mask yego akaguhamagara yaguhamagara ukavuga ati telefone ni nyobozi biri seriye ubwo nakubwira ati nyamuneka kanda kuri iyi mibare turashaka ngenda umukozi wa MTN yitwa ndi kugufasha reka kurangara ndi kugufasha ubwo imibare kubyo gukanda ubwo amafaranga arahita agenda ako kanya so ibyo twibwira ko transfer uko bashyizemo pin zawe zabiza Airtel cyangwa za Momo ntabwo zonyine zo kubura ibyo abakubwira nyine bagira ngo akwinjize ugera naho ukora kuri ya mibare yawe y'ibanga ubwo ugahita umwohereza amafaranga utabizi muri iki gihe nanone hari babateka mutwe bakoresha uburyo bwo urabona telefone umuntu ashobora gukoresha kuri WhatsApp ugasanga ufite nimero nk'iyo muri Canada yo mu Bufaransa soit ufite sim card yaho wabayeyo cyangwa se ugeze kugerayo ugafata sim card yaho none ukaza ninaha ugakomeza uyikoresha abantu bakagera igihe bakayimenyera cyane rwose ubwo akaguhamagara akoresheje call
ya yindi WhatsApp call yego akaguhamagara ukabona ni nomero rwose yo hanze n'inyamahanga akakubwira ati rwose Latifa urabona ubwo yakubonye nko kuri WhatsApp cyangwa kuri Facebook n'ahandi akakubwira ati dore hari kado naragukunze hari kado ushaka kukoherereza hari agakapo udusakoshi tw'abadamu hari umwenda mwiza nabonye hano rwose ngiye kubikoherereza n'amafaranga kuko ndateganya ko nyuma y'iki cyorezo ushobora kuzaza mu Rwanda tukanabonana tukavugana ati rwose ngize amahirwe urumva nomero ari gukoresha niyo hanze wayireba ukabona ni nomero yo mu Bubiligi cyangwa se avuga ati rwose ngize amahirwe icyo usabwa rero cyo kubwira akubwira ati hari umuntu umuzigo numara kuhagera hari umuntu uzaguhamagara akakubwira ko wahageze nawohereje kuri agence iyi niyi ubwo muri icyo gihe ugategereza ko umuntu azaguhamagara nyuma y'iminsi nk'itatu kuko urumva abanza gushyiramo umwanya kugira ngo byitwe ko ari indege iwuzanye yanyuze aha n'aha iki byose ubwo nyuma y'iminsi itatu kumva umuntu araguhamagaye noneho akoresheje nimero y'inaha kuba ati ngende ku kibuga cy'indege nkora muri agence iyi n'iyi natumwe na kanaka wa umugabo witwa Innocent nambwiye ko hari umuzigo wawe ugomba kuza gufata ubwo igisabwa ni uko ushaka amafaranga ibihumbi nka 500 uko ni umuzigo munini abonye rwose utubutse muri douane hari amafaranga asabwa ubwo akakubwira ati rwose ushaka amafaranga uzuyitwaje ariko byagera ku munota wa nyuma akakubwira ati bawohereje 100 dukore de douane kugira ngo utaza ngo hatinde n'icyo byose ufate abantu bazabidukorera byihuse cyane rwose ubwo ukarwana no kumwohereza amafaranga urumva akubwiye 400 umwohereje 100 urumva ko ari make yego ubwo akajijisha nyuma y'igihe akubwira ati muri wa muzigo basanze hari amafaranga menshi y'amadolari adashobora kwinjira mu gihugu none kugira ngo ayo mafaranga uyabone nuko nibura wohereza urayasorera haba bakudeklara no kuyasorera izo formalite kugira ngo usange zarangiye ohereza ya 400 kugira ngo uze ufata umuzigo wawe yego akaguha nimero ya telefone ukabona n'umuntu w'inaha kugira ko ari ku kibuga ukohereza warangiza kohereza amafaranga ubwo ugafata inzira ujya ku kibuga kujya kumureba yego ukagenda n'umuzigo wawe rwose n'amafoto kuko uriya yakohereje amafoto y'utwo dusakoshi ibintu birimo n'iki byose yarangiza ukiruka ujya ku kibuga wahagera ugasanga ugahamagara za nomero zose ari yaguhamagaye imbere ari ya yindi ya WhatsApp reka da ya WhatsApp yo urumva nyine niyo wohereje amafaranga ukababura bose ubwo ugasanga utaye umutwe utangiye barakwibye nta wa wundi watangiye guhamagara aragukupiye ba bandi bose bari ufite wapi n'uwamajirwa kweretse hari n'ufotora ibicuruzwa cyane rwose akakwereka ubwo ni uburyo aba batekamutwe bari muri iki gihe bose baravuga ati abantu ntabwo ni ukuvuga ngo uko bajyana n'ibihe niko umuntu yabyita ni ukuvuga ngo bo bagenda biga strategy bitewe n'ahantu isi igeze cyangwa se bitewe n'ikintu kigezweho muri iyo minsi ndibuka mu mwaka ushize hari umugabo dukorana ahangaha yigeze kuba ari mu kiganiro ariko nyuma y'ikiganiro ahamagarwa n'umuntu icyo gihe ni cya gihe abantu b'Ibutare hari hafi y'ibitaro CHUB bari bamaze iminsi bahamagara abantu b'i Kigali ngo amafaranga yanjye arayobye ngiye kohereza muganga urwaje umuntu yahenga n'inguzo kese mwarazumvise noneho baraganira ko yaramaze iminsi abumva aramubwira ati ariko se ubu bujura muzabureka ryari ko muhora mutwiba nta mafaranga wohereje wanjye urabizi neza ko nayo wohereje uranabizi ko nari buyaguhe kuko njye ntago maze kumenya umujyi ntago uri bunyibe gutyo aramubwira ati tugomba kubaho
mwe muri mu mujyi ibintu byose biri hafi yanyu imodoka iki byose mubayeho neza mwaranize ariko twe twararize nta mafaranga dufite nta n'akazi dufite tugomba gushaka way of surviving niyo mpamvu rero nimba wowe umvumbuye lakiyo ariko ndi ntago azamuka cyane iyo yumvise umuvumbuye ahita gutuka nakubwira nabi bamaranye nk'isaha baganira mbwa tunahamamagara reka dutere ikiganiro n'undi ntuwimvuga akazi kanye no kuvuga akambwira ati tugomba kubaho tukamenya uburyo tugomba kwiba kandi kuko ukareba ugasanga ari abantu bari naive umuntu baramwiba urugero niba unyoreje amafaranga ibihumbi 50 kuri momo abanzi ko the last time natunze ibihumbi 50 kuri momo ari mu kwezi kwa 12 kuki numva ko cyangwa se niba ntiwe nanayakoresha kuki na checking ngira ngo urundi ruhare nato tubigiramo urundi yego turi victim ariko tubigiramo n'uruhare hari message twigeze twakira nyinshi mu gihe cya iriya chain thing ibiriya byo kujyana umuntu akakuzana n'abandi akazana n'abandi biriya nabyo mubifata muri cyaha cy'ubushukanyi cyane rwose icyo kiri mu cyaha cyo kwambura ikintu cy'undi hakoreshwa uburiganya kuko buriya buryo bukoreshwa ni ukuvuga ngo nta muntu wemerewe gucuruza amafaranga cyangwa kuyahererekanya adafite uburenganzira bureba dusaba ko niba ushaka gukora ibikorwa by'ubucuruzi bw'amafaranga guhererekanya amafaranga kugira icyo ukora ku cyitwa amafaranga usaba uburenganzira muri banki nkuru y'igihugu beneri irabutanga ikamenya ngo uyu muntu agiye gukora forex bureau arakora ibi bikorwa ibi n'ibi ni banki ni cyangwa koperative arakora ibikorwa ibi n'ibi ikibazo kirimo muri iki gihe rero usanga abantu bajya muri RDB bagasaba icyangombwa cy'ibikorwa ibi n'ibi yarangiza nyuma agahindukira agahamagara abantu batandukanye Latifa Jacques nde wino iyo utanze amafaranga 100,000 ubona iyo uzanye babiri bakongera gutyo ugasanga bantu muri kugenda mukorana ntabwo bazi amafaranga yajya ntuhazi biriya byose birabujijwe biriya ni ibikorwa rwose bigaruka muri iki cyaha bariya abantu barakwambura kuko amaherezo urakurikirana ugasanga hari amafaranga ajya ntabwo uzi ngo ni hehe niba ari umuntu ushaka kunguka gucuruza amafaranga ntasaba uburenganzira najye muri beneri bamubwira amabwiriza akurikizwa be afite ibikorwa bigaragara bifatika n'igihe abantu bagize ikibazo bazamenye ngo turakurikirana nde turarega nde ariko ibintu byo kuko haje kubaho ikibazo kiriya cya bitcoin yari hari niba ari supermarketing babuze uwo barega yet their money has been spent with someone else niba amafaranga yagiye turarega nde kuko ngewe yego ndi victim but I'm also naive nanone nagizemo uburangare buke ndabaza ndamafaranga yagiye 250 ni ikibazo kandi nkeneye ko amafaranga yanjye agaruka niba atabaye successful mu handi hantu reka agomba kugaruka so ukabaza nde ngira ngo n'urubanza rwarabaye ariko si ngeze ngo abantu babikora cyangwa se babigaragaramo babyirinde kuko bamenye n'ibyo bakora n'ibiki hari ingingo y'174 y'itegeko ryo guhana icyaha nk'iki cyangwa se iri mu gitabo cy'amategeko hano ibyaha muri rusange ingingo y'174 iragira iti kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya umuntu wese wihesha umutungo wundi imari ye yose cyangwa igice cyayo mu buryo bw'uburiganya yiyitirira izina ritari ryo ya bindi twavugaga cyangwa se umurimo adafitiye ububasha yise umucamanza yise umupolisi yise kandi atari umuyobozi ku karere akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba abakoze icyaha kuko niyo magambo cyangwa n'ibyo bikorwa babandi bateka imitwe bakoresha cyane kugira ngo babe bagera ku mutungo wawe bashobora kuwutwara wose cyangwa bagatwara igice iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 urumva igifungo kiri hagati y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 tuvuga ngo afite kugarukira kuri 3 yego ni hazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenze miliyoni 5 urumva ko ni ibihano biremereye kandi bikomeye niyo mpamvu dusaba abantu ko babyirinda n'ababikora bamenye ko hari itegeko ribahana noneho hano hari aho umuntu ashobora kwiba ariko ugasanga atwaye n'umutungo w'ikigo cyangwa societe umuntu ko ashobora kugushuka ugasanga unamusinye sheke ya company cyangwa akigira signataire wa company yego iyo icyo cyaha cyakozwe umuntu kugira ngo atange impapuro z'inyemezamigabane
z'inyemezamyenda, inyandiko zigereranwa n'amafaranga, imigabane cyangwa indi nyandiko ye ifite agaciro k'ifaranga, ari ibya sosiyete y'ubucuruzi, iby'ikigo gicuruza cyangwa iby'uruganda, igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atarenze miliyoni 5. Nukuvuga ngo noneho byumvuruvinze abantu benshi, sosiyete, company n'iki byose, imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 5 amafaranga makeya. Aha rero urumva ko itegeko riteganya ibihano kandi koko abafatiwe muri iki cyaha barahanwa. Ariko muri iyi minsi kuko ubona aba batekamutwe bagenda bagaruka kenshi, hari ubutumwa RIB yatanze ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se numva n'abadukurikiye twabo basangiza kugira ngo nabo babwumve maze bibafashe kwirinda cyane cyane ku bijyanye n'ibi by'umutekamutwe bujyanye no kwiba kuri telefone. Aha RIB iragira iti ubutumwa RIB bwa RIB buburira abaturarwanda hagamijwe kwirinda ubujura bukorerwa kuri za telefone. Ubwo baravuga telefone zigendanwa kuko ni za mobile money. Bikomeje kugaragara hirya no hino mu gihugu ko ari abatekamutwe bakoresha amayeri atandukanye, rimwe na rimwe biyitera abakozi cyangwa se abafatanyabikorwa ba za sosiyete z'itumanaho, cyangwa se abakoresha ubucuti ku mbuga nkoranyambaga bakiba abaturage amafaranga yabo bari babitse kuri telefone zigendanwa bakunze kwita mobile money, cyangwa se bakaba babohereza amafaranga. RIB iributsa abaturarwanda bose amwe mu mayeri akoreshwa n'abatekamutwe kugira ngo bihe cyangwa se bagushe mu mutego aba bantu nyine baje bashaka kwiba. Yego. RIB irasaba ko abantu kwirinda umuntu wese mutaziranye uguhamagara akubwira ko yibeshe akakohereza amafaranga kuri telefone yawe agusaba kuyamusubiza. Umuntu araguhamagaye ntabwo muzi ati rwose arayobye yansubiza, bya bindi twavugaga. Uwo muntu ugomba kumwirinda. Mugendera kure. Irinde kandi gukanda ku mibare bakubwira, gushyira muri telefone yawe bikagera naho bakubwira gushyiramo umubare wawe w'ibanga kuko bagamije kukwiba amafaranga wari ufite kuri mobile money. Yego. Urumva baravuga ati kanda aha naha kanda bitangira ari akanyenyeri ubwo amafaranga akaba aragiye. Nihagira uguhamagara akubwira ko ari umukozi wa sosiyete y'itumanaho akumenyesha ko hari amafaranga yavuye kuri konti yawe ya mobile money, agusaba ko wabigenzura ntubikore, sibyo? Kuko ategereje ko ushyira mu mubare wawe w'ibanga akakwiba. Iyo mbwiye ngo amafaranga yanjye kuri momo yagiye, iyo ngiye mu kwinjiramo ngo ndebe koko yagiye, ugera access, noneho wa mubare w'ibanga ukaba utumye amafaranga agenda. Nubona kandi ubutumwa bugufi kuri telefone yawe bukubwira ko hari amafaranga wakiriye, ntugire ikindi ukora utabanje gusuzuma kuri telefone yawe niba koko ayo mafaranga yagiye. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko umuntu akubwira ibyo ati reba kuri ntuza, reba balance wari ufite kuko amafaranga wari uyazi. Yes, umuntu aravuga ngo akohereje 100,000, urabizi ko wari ufitemo 25. Banza urebe checking kuko nta kikwirukanza, wowe ugukeneye. Yes, ni ugukeneye. Noneho nubona ubutumwa nanone bugufi kuri telefone yawe bugusaba gukanda akanyenyeri 21 akanyenyeri nomero ya telefone urwego wemeze yes. Irinde kubikora kugira ngo udaha icyuho ubujura bwakoreshwa telefone yawe. Noneho ingingo ya 6 irinde umuntu ushakaho ubushuti ku mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp cyangwa Facebook. Hari nimero zikunda kuza nko muri Kongo cyangwa se nabona nimero tazi, arakwandikira akagusuhuza ukibaza ahantu muziranye bikagucanga, akakubwira ariko ibuka neza turaziranye. Hari gihe rero muri friend wabyutse neza ugakomeza ikiganiro bikarangira bimenyekana ko mutari munsi. Ubwo rero abantu bakoreza ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga cyangwa Facebook, WhatsApp n'iki byose
akakubwira ko ari impano akoherereje irimo amafaranga menshi, bakagera naho bagusaba amafaranga ya transport cyangwa se y'ubwikorezi. Ni ukuvuga ngo ashobora kukubwira ati amafaranga y'ubwikorezi cyangwa se y'agasutamo kugira ngo iyo mpano ikugereho. Gira amakenga kuko ashaka kukwiba. Ushaka kuguha impano nta mafaranga agusaba. Ubwo nibwo butumwa RIB iha abaturarwanda. Ngo ni ubutumwa bwiza cyane kandi bunakubiyemo bya bindi byose twavugaga. Tugana ku musozo rero mu butumwa nakiriye ati mwaramutse neza, icyo kiganiro tugejejeho ni cyiza, ati tubashije gusobanukirwa no kwirinda ibyo byaha. Uyu yitwa Pierre aherereye ku Kininda. Uyu ati mwaramutse BTN rwose, ati icyaha kimaze gufata intera cyane ku mamodoka atwara abagenzi, ati tubarize RIB uko iri kugikurikirana, murakoze. Uyu nguyu yitwa Kenny. Ese iki cyaha mwaba mwaracyumvise cy'abantu bakora ubugambuzi cyangwa se gushukana ku mamodoka atwara abagenzi? Gusa ntiyavuze ahantu aherereye, ariko mpamya yuko byanze bikunze haba hari ahantu n'ubundi ibintu simpamya yuko buriya mu byo RIB cyangwa izindi nzego z'umutekano bisaba, uvuga ngo ni ubufatanye. Amakuru tuyahabwa n'abo bantu bakorewe ibi byaha babaye victim, ariko hari icyo umuntu yanabasaba cyane, icyitwa gushishoza. Kutumva ko icyo umuntu akubwiye cyose umuntu ntabwo muzi, ukwihutira guhita ukora ibyo akubwiye. Sinzi icyaba kikwirukansa cyane, uko benshi baza kuvuga nyuma ngo ariko ngo umenye ba bantu bagira n'amarozi, ariko mu by'ukuri hari umutima wawe kubwiye ngo tekereza, ariko uraganzwa. Kuko niba ari umwambuzi, niba ari umuntu ubushuka, hari akantu ashyira hejuru gatuma akuba hafi cyane, ntabwo umwanya wo gutekereza. Akakubwira ati dore abenshi ni bya bindi twavugaga, umuntu arakubwira ngo akuzaniye zahabu. Kuki se watajya kugurisha? Ese akuziye kugira ngo agukize? Umuntu arakubwira ati nkoresha amafaranga ariko kuramo bonasi. Kuki se abanza kugusaba bonasi? Ati cyangwa mfite impano, mfite impano ariko ohereza ya. Ese impano y'umuntu aguha impano arakwishyuza. Kuki ibyo byose umuntu agomba kubitekereza? Ubwo rero ntekereza ko abantu tugomba gufatanya kugira ngo iki cyaha koko tugihashe. Hari imirongo ya telefone ushobora kuza kubaha bakwifashisha kugira ngo wahura n'iki kibazo abe yaziyambaza. Ni cya mbere mbere y'uko duha nimero ya telefone. Uyu ati mwaramutse, nitwa Mukamwezi, nagira ngo mbaze hari ibintu biri gukorerwa kuri telefone byitwa forex trading, ati mwadusobanurira niba ibyo nabyo atari ubujura? Ibyo ni ubujura rwose, ntabwo byemewe. Ni bya bindi twavugaga ko iyo umuntu ashaka gucuruza amafaranga cyangwa guhererekanya amafaranga bisaba uburenganzira, bifite inzira binyuramo. Ariko umuntu arabyutse hariya agatangira atangira kwandikira abantu kuri telefone, ni bimwe bya 100k to 800k. ugasanga umuntu yohereje ubutumwa, abantu bagatangira kwitabira. Ni bya bindi abantu bifuza gukira batavunitse. Bavuga ati ariko umuntu niba bakubwiye ngo urahita ubona, niwohereza 100 urabona 200, koko hari n'ugushuka nyine akabanza kuguha za nyungu, nyuma noneho ukazashora menshi ukabura byose. Ntekereza ko abantu baba maso rero. Ndetse n'ubutumwa RIB yaba yatugeneye uyu munsi n'ubuhe? Ubutumwa RIB yageneye uyu munsi ni uko abantu tugomba gushishoza. Nicyo cya mbere, tukamenya ngo ese umuntu uguhamagaye utazi, udasanzwe uzi, utagira n'ikibazo ngo ujye kurega ngo ninde mwagiranye ikibazo, ninde. Ikindi ni ugutangira amakuru ku gihe. Niba ubonye hari umuntu ufite izo tendansi zo gushaka kukwambura, tanga amakuru. Hari sitasiyo za RIB ziba ziri hafi y'aho umuntu atuye, ushobora kwiyambaza kugira ngo babe bagufasha. Kuko mu gukurikirana ibi byaha usanga harimo imbogamizi z'uko abantu baza kubivuga nyuma byaramaze kurengera, ubwo gushaka wa muntu bikagorana, n'ibimenyetso akakubwira ati reka da, iyi telefone ntabwo ari yanjye, dore nta nubwo imbaruyeho, byararangiye. Ugasanga rwose bifashe biranagoranye. Niyo mpamvu dusaba abantu rwose mu gihe bahuye n'iki kibazo cyangwa se mu gihe babona hari umuntu ufite gahunda zo gushaka kubambura, ntibihutire kubimenyesha RIB cyangwa se polisi cyangwa izindi nzego z'umutekano ziri hafi kugira ngo babe bamufasha. Ikindi abantu bareke kugira umutima wo kwifuza gukira vuba batavunitse.
vunika ugire ibyo ukorera noneho uhembwe ukurikije ibyo wakoze ariko umuntu ntiyicare ngo akohereje message akubwiye ko hari ibi n'ibi akubwiye ibintu by'ibitangaza hari n'uza akubwira ati rwose mfite umuti w'indwara kandi uzi ko ari indwara idakira kubera ati dore hari umuti ukiza indwara iyi n'iyi kuko ubabaye ukeneye gukira ugahita barya bose ni abantu badushuka tugomba kwirinda kugendera kure ubwo rero numva wagira ikibazo nk'iki yakwiyambaza umurongo wa telefone utishyurwa kuko hari umurongo umuntu yahamagara bidasaba ko yaba afitemo n'amafaranga ni uwa RIB kugira ngo babe bamufasha ni 1-6-6 ubwo ni imibare yoroshye ni imibare 3 1-6-6 bashobora guhita bagufasha hari nanone ishami rishinzwe muri RIB rishinzwe gukurikirana ibi byaha nabo bafite telefone igendanwa ariyo 0782 3-1-1-1 5-2 uti ni kangahe 0782 3-1-1-1 ubwo ni rimwe inshuro 3 5-2 izo zose ni nomero wakwiyambaza kandi tugafatanya twese tukajya duhana amakuru ku gihe kugira ngo tuhashe abatekamutwe bagiye kuzatumara amafaranga muri covid ngushimire cyane mbikuye ku mutima Jacques ubwoko bw'ibyaha by'ubwambuzi ndetse n'ubushukanyi tutari tuzimo nka bumwe cyangwa bubiri cyangwa se ubizi mu bundi buryo ariko ubashije kutubwira ngira ngo uburyo bwose bukorerwamo ibyo byaha ndetse n'amategeko abihanira ari gusanga atari imyaka mike n'amafaranga makeya niyo mpamvu rero tugomba kwirinda gukora ubushukanyi ariko none twirinda ko twakorerwa ubu bushukanyi yabona covid irahangaha ntizashira ejo mu gitondo ayo make wasevinze bavirijira uvuga ati aya mafaranga azantunga mu minsi izagera imbere umenye kuvuga ati umuntu unyohereje amafaranga ndamuzi yibeshye kubera iki kuko atagiye kuri mugenzi wanjye akajya kuri njyewe nuko hari ikintu anziho hari amakuru afite cyangwa se arimo aranagerageza kugira ngo arebe ko hari yamvana kandi barabikora 200 300 bakayakwiba cyane nko mu cyaro umuntu wacuruje iyi myaka ye wabujije itungo rye baba bamuzi ariko nuho afite kudagutega ugiye kuri banki cyangwa se uvuyeyo akayakwiba neza ari muri telefone yawe ibyo byose rero barabikora gusa ikiza nuko RIB ihatubera ikatuba hafi ndetse ikadufasha no gufasha abantu baba batwambiye ibyacu cyangwa se amafaranga yacu tugushimire cyane umwanya wawe tugeneye muri BTN Morning Live kandi ndabizi ko uzanagaruka nidufatanya twese hamwe ibi ngibi by'ubwambuzi tuzajya gute tuzaba tubishyize kwande cyangwa se tunabitsinde reka rero mbashimire abakurikiye ikiganiro mwese utumwa mwatanze n'abadukurikiye mwese turabashimiye mwakoze kubana natwe mukomeze kugira ibihe byiza ciao